abashuje cyane mbifuriza ibihe byiza mbahaye ikaze kuri LoveBcreations. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo wakora tableau nziza. Nkunze kubona kenshi mu ngo hari tableau nyabantu bakunda cyane. Uyu munsi yo nifuje kubereka version yanjye uburyo nayikora hanyuma ikaba idasanzwe kandi zidasa n'ukundi kuntu abandi bantu baba bazifite mu ngo zabo. Hanyuma rero ngiye kubereka ibikoresho by'ubwifashishe muri kubibona, harimo gun glue nk'ibisanzwe na hot glue zayo, turakoresha ipamba n'utudukarito, turakoresha ikol imwe twifashishije cyane ku macupa, turakoresha ifatira imbere n'inyuma, turakoresha impapuro nazizinze murabyibuka naberetse uko bazizinga, turakoresha irati, turakoresha tuno tuntu bashyiraho brochette ariko uyu munsi ndakoresha utugufiya ngo n'utwatwo nuko nadukase, tuyifashisha imakasi, turakoresha ubu buroso bubiri bumeze gutya n'aka ngaka gatoya, izi ni gants, turakoresha gants, turakoresha spray, tugakoresha n'aya marange harimo iry'umukara, harimo n'iri rya gold hamwe n'iri ry'umweru, nibyo turi bukoreshe. Hanyuma igikoresho principale dukoresha na izi karito, turakoresha iyi karito ingana gutya hamwe n'iyi ngiyi. Muri kubibona already naraciye imirongo, ngiye kubanza gukorera kuri iyi nini tuyikoreraho imeze gutya. Ikintu cya mbere rero tubanza gukora kugira ngo dukore uyu mutako wacu, ndabanza nambara amaga ariko hari naho nshobora kuza kuyakuramo bitewe n'ibyo ndaba ngiye gukora, nubwo ari irangi nacyo bitwaye ndaza kubikaraba, ariko ubu mu gutangira reka nkoreshe ga. Nshimira cyane umuntu wanyohereje gift y'amaga, warakoze cyane, ndabizi iyi video uzayireba, ndabyibutse, warakoze cyane, ndagushimiye. Hanyuma turifashisha ipamba. Ipamba murabizi amapamba aba ari mu bwoko bwinshi, wowe wakoresha iryo ufite. Hari noneho impamvu ngiye nkoresheje ipamba normalement hari uturoso tuba tumeze nk'udukoze nko muri iriya matiyeri bakoramo matera, ariko naratubuze. Rero nigira inama y'uko nakoresha ipamba, wowe ubaye ufite ako karoso urumva byaba biri très facile kurusha uko wakoresha ipamba, ariko n'ipamba ntabwo byakubuza gukora. Ngaha rero napimye, narangije guca umurongo deja muri kubona, napimye kuva hano kugera hano, nashyizemo santimetero 5 kuva hano kugera hano, nahangana niko nabigenje. Ako ninjya gutangira gusiga umukara, ntago ari ngombwa ngo ngendere ku murongo, gusa mba ndi kureba, ariko icyo uri bumfashe muraza kukibona nyuma. Icyo ndi bukore rero ni ugusiga irangi. Iri ni rya rangi nababwiye mu mwanya wa spray y'umukara kubera ishira vuba, iri rangi ni sawa cyane. Umuntu washaka kumenya aho nariguriye araza kunyandikira, ndaza kumuha adresi aho yarikura, riri orushinali. Ugenda wongera bitewe n'uburyo ushaka ko umukara waba uba mwinshi se cyangwa uba mukeye, ku buryo ikarita iba itakigaragara ko ari ikarita uri gukoresha. Hanyuma ugasiga no mu mpande. Ubu ngubu uyu munsi ntago nakoze cadre nk'uko ubusanzwe nsanzwe mbigenza nkora cadre, kubera ko iyi ntuze ikarito ndi gukoreshera byibushye, rero ntabwo nkeneye gukora cadre iyo yonyine irihagije. Ariko ubu ufite inanutse ububije yo gukora nk'ikadire kugira ngo bize kuba bisa neza. Njyewe rero uko ndi kubikora nabyo ni byiza kandi birahagije. Mu gihe biri kuma ngiye gusiga naha. Naha ngaha rero ni kimwe, ndasiga kino gice cyo hepfo, nsige n'igice cya ruguru. Uyu murongo njyewe ndi kuwubona ariko muri ko nako ndi kurenza nkusigiraho, hari impamvu iri gutuma ndenza, ndaza kuyibereka nyuma, ariko biba byiza iyo wabanje kuwuca kugira ngo n'ujye usiga ujye uwugenderaho.
ikintu gikurikiyeho rero mbere yuko mbereka etapi ikurikiyeho ikintu nkora no gushyiraho ya kole yanjye ya papier cola ya yindi murayibuka nakoresheje ku macupa iyi ngiyi kuyomora biroroha kandi ntago bigorana Jaka roso kujya niba hari gitumye biveho nyine byumye neza hanyuma rero tugiye kuri etape yo gushyiraho abantuzo noneho kugashyiraho rero niho wa murongo wangiza kugira agaciro ndabanza nkawureba huri nkashyira muri muwatsi yawe ndizera muri kubibona murabibona hanyuma nkaza no ku yindi ni ukuvuga ngo ibyo nkora kuri imwe nibyo ndi kugenda nkora no ku yindi hanyuma nkasinsibiranya neza irangi naho ndanye procedure ni imwe umurongo nari nawuciye hano ubwo ndashyira muri mwatsi yawo rero tugiye gukoresha ya gun glue yacu icyo nkora mu mukara ahantu hose nashyize umukara apana gushyira kuri papier cola hoya iyo uyishyizeho nyine murabizi ko hot glue ihita yuma igafatiraho urumva kugakuraho byaza kukugora so iyo ugiye kubikora rero umaking ashore ko uri gukora utu zigzag donc ngiye gukora utuntu tutu zigzag ariko kandi ntafata kuri papier cola niba muri kubibona ibyo ndi gukora koze mugenzi wakomwa nakangaka ni kuvuga ngo ikintu ngiye gukora ndashaka kumanza gupima ntaza kuza kwibeshya ukuntu ndi bubigenze ni kuvuga ngo hepfo no haruguru bigomba kuba bimeze gutya donc ahangaha haragomba kuba hasa naha hasa naha niyo mpamvu rero nkazanye kugira ngo naza kwibeshya abikora uko bitameze so ikintu ngiye gukora rero ngiye gukora ruguru haraba haraha ubwo ni ukuvuga ngo ho nkora izigiye gutya donc murabibona ndi gushyiraho kamwe musi gushyiraho kantite nyinshi kugira ngo iyo byumye bibyimbe nyine bitange diferense iri hagati ya hatari naho iri naho guru iri murabyibukana nabiberetse ku macupa kuko hari icupa nakoze nkoresheje ubu buryo bwo gushyiraho glue then nkayisiga irangi nyuma n'ijanga yabyo ndaharangije hano ngiye noneho kuri ka gace ko hepfo mpita mfata papier cola nk'uko mbigenza ubusanzwe then nkayishyiraho kuvuga ngo ndakatiraho hanyuma ikintu nkora rero ni ugucamo uduce donk
hanyuma nkazana ya nguru yacu ndubu ndashyira muri aka naka. Murabibona rero nkakuraho utu tuntu tw'udusatsi tuba twavuye kuri guru ndemwa dushyira muri pubere. Hanyuma rero ibi birangiye turarindira ibanze yume tugaruke kuri ya indi ya mbere tugiye gukorera hano. Rero noneho turacyakoreshaho tuguru, noneho ufata ikarita, ushobora kuba ufite ikarita y'ishuri ya kera yo gukora, ushobora kuba ufite viza itagikora. Ubu tugiye kwifashisha iyi karita dukora procedure ikurikiyeho. Ikintu ugiye gukora, urajya ufata guru nyinshi ukayishyiraho, warangiza ugafata ikarita ukagira gutya. Ndi kubibona ta hot guru ugashyiraho ikarita gutya. Tugiye gushyiraho agaspray gakeya duhereye hano kugira ngo ninza gutera irangi ry'umuhondo donc iryago n'iryo ndi bushyireho, ariko kugira ngo kuko ryo ryonyine ntabwo risiba uyu mukara, kugira ngo uyu mukara wisibe ni uko nshyiraho agaspray gakeya, nabwo ntabwo ari kenshi, ariko kugira ngo bitajya ahantu hose. Hano ntabwo nshaka ko bijyaho, niyo mpamvu nateguye izi newspaper nakase kugira ngo nzishyire ku mpande gutya, kugira ngo juste ziproteje zira side zo ku mpande bitaza kujyaho ahantu hose, kandi ntabwo ari yo purpose. Niyo byajya kuri papier kora byo nta kintu biba bidutwaye, ko n'ubundi iraza kuvaho. Hanyuma nafata papier gato ayona. Ahantu ndi bwibande cyane n'ahantu hose mbona hari umukara, ushyiraho gakeya. Zano kuri side yanga juste guproteje igice cyacu cyo hepfo gusa, tugatera kugira ngo uyu mukara ushireho. Tugiye gusiga irangi rya gold
ukuntu turi urisige ndabanza nifashishe akakaruso kacu twe dufite ako nyuma ndaza no gukoresha ipamba sigana kadere kuri ibi bishobora kuba ryumye kurusha ibindi ntabwo ufite ntabwo usiga nk'uko usiga irangi risanzwe aho kugenda gukubita gutya sinzi nimba ari muri kubibona uko ndi kubigenza ngiye gusiga uduti gusiga uduti wambaye ga ntabwo bikunda rero nahisemo gusiga ndasigisha intoki ndaza gukarabira rimwe murabibona twa dupapuro ndukuyeho intoki zanjye ntimuziteho nyine ndi gutera irangi nyine murabona ibyiza byo gushyiraho iyi kole irangi rijya aho ukeneye ntabwo rishobora kujya aho udakeneye kandi noneho no kuyomora ntabwo byivangavanga ndakeka muri kubona rezati nere gikurikiyeho ngiye kuzana tableau ya kabiri zidaba nzishyize aha tableau ya kabiri kugira ngo nayo nishyireho utuntu nk'utwo nashyize kuri iyi ngiyi ngo tunarangije kuko ni za mpapuro nazinze naziteye irangi ry'umukara niyo mpamvu urindiho hanyuma nta forumire ihari wowe nujya kubikora uzadushyiraho uko ubishaka njyewe ni gutya nshaka ko bimera dukureho udusatsi hanyuma rero ngiye kubereka ukuntu ngiye gushyiraho utwa dukarito twanjye dutoya matuzi kugira ngo mbashe kuza kuyimanika nashyizeho ya kole ifatira imbere n'inyuma nk'ibisanzwe nakubwiye ngo uramutse ufite agakarito koroshye wowe wakora ya frame nka kwa kundi naberetse bakora frame ariko this time ngenda bimanika uko nguko bimeze murabibona eshatu zagezeho ngiye gushyiraho n'iyi ya nyuma voila umutako rero n'uyu nguyu nizere ko muri kubibona nizere ko muri kubona ukuntu nabigenje nabiberetse of course namwe mugiye kugerageza mukawukorera mu rugo mukanyweza amafoto nkareba
yino uyunguye rero ndabashimiye cyane nkomeza kubasaba gukora subscribe ku bantu mutarayikora nshimira cyane abayikoze abakomeje kunyoheza ama message mumbwira ko muri gukunda ibyo ndi kubakorera murakoze cyane ndabashimiye nguyu rero umutako abari bansabye kubere kuko nakora za tableau abantu benshi bakunda kugira mu ngo zabo hari abazimanika hejuru y'intebe haru abazimanika akenshi ariko ziba nziza hejuru y'intebe ya ntebe yicarwaho n'abantu batatu ngiyu rero mu mukore mutegure wanyu hase neza murakoze cyane naho utaha muri video ikurikira.